yaduhamagaye irahari ikubereye maso yaguhamagaye irahari ikubereye maso yaduhamagaye irahari reka mbaho ubutunzi mu musigarane nimuhaze Imana icyubahiro. Haleluya. Kama Hanana aramubwira ngo ndatangaye hano urimo gutanga serivisi ariko hari amakuru ufite iwacu ibintu byarasenyutse. Ngo ndakubwira nk'umukozi iyi serivisi wotanga hano hari ahantu woyitanga igihugu kikagira agaciro. Reka nkubwire Imana ntizasubira kumanuka ngo uguhe agaciro utihaye agaciro. Imana ntizasubira kumanuka ngo uguheze kudakora utarakora. Nugira gukora uzahabwa agaciro ariko nudakora uzituburiwe gusa sa yaduhamagaye irahari ikubereye maso yaguhamagaye irahari ikubereye maso nimusamurire ikasa. Haleluya. Nari navuze ngo nditonda bigenze gute bigenze nkunda mukirisi umubwira ngo Imana iguhuze na Hanani uyu mugoroba. Yaduhamagaye irahari ikubereye maso yaguhamagaye irahari ikubereye maso ibaye maso witanze humure none se uri maso kwibaye maso witanze humure none se wamenye ari wowe ugomba gutanga ihumure igikoresho munda mukiriza ngo kubereye maso kandi naguhumurije ariko se we kurahumuriza abandi ibandi wayuhumuriza yaduhamagaye irahari ikubereye maso yaguhamagaye irahari ikubereye maso ibintu birafungutse neza. Ngiye gutanga haleluya zitatu. Ndio uko Imana iguhumurije nawe uhumuriza abandi. Uri igikoresho gifitiye igihugu cy'u Rwanda akamaro, gifitiye umuryango wanyu akamaro, gifitiye abanazire akamaro, gifitiye Nazarene akamaro, gifitiye Isa akamaro. Haleluya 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 sama pasaka kaka Nehemia niwonki amahirwe suburebure amahirwe subuni amahirwe nukumva cyakabiri nukumenya uburemere bw'ikibazo cyagatatu nukucigira umuti icyakane nukumenya uwo banziriza imbere muri cyo kibazo. Nehemia aravuga ngo password y'abanyesiraheli twayivuyemo twakoze ibyangwa n'uwi teka dukora ibya ahindura system y'ubusabane n'Imana. Aravuga ngo jewe Nehemia data mama na bene wacu bose twakoze icyaha twari ibikoresho ariko kubera ibyaha twakoze system y'ijuru yatuvuyeho. Ahita agenda mu gice cya mbere cya Nehemia n'umurongo wa 8 no kwicana ngo abishigira Imana ku ijambo yavuganye n'umugaragu wayo umukozi wayo witwa Mose. Iramubwira ngo nitukugarukira nawe uzatugarukira. Imana ndiri kure ni wowe wayijanye kure
ariko ibana n'abahe bakora ikabana n'abantu bafite kumenya ni hehe byapfiriye. Ndatangaza uyu mugoroba none n'abadukurikiranye mwese muri bikoresho by'Imana, muracyari bikoresho. Umuntu wakubwira ko utari igikoresho ntukaze umuheza amatwi. Tangaje uyu mugoroba none kugutangariza kuri iki uri igikoresho cy'Imana. Yaduhamagaye irahari ikubereye maso humura. Yaduhamagaye irahari ikubereye maso humura. Yaduhamagaye irahari ikubereye maso humura. Gutinda kw'Imana kutuzuza mu bikorwa byayo kugira ngo tugaragare ko turi ibikoresho bifite akamaro, ntabwo ari Imana itinda, nitwe dutinda kutamenya aho byapfiriye. Kise n'umuntu uri kuri ko kukiyaga peza umuntu umunota umwe bekatekereza uzoheza Imana umwanya wawe kugira ngo ubanze urebe aho byapfiriye. Imana kuko yarakurema iragukuza, irangije kugukuza n'uburahane uzufata umwanya wo kubanza gukora meditation yo kumenya icyo Imana yagukoreye, ikagushira ku isi icyo ugomba gukora kugira ngo ugaragare ko ukuri igikoresho. Uzabikora dore abanyembaraga barahani, dore abasore batarwaye, dore abandi Imana yagiriye neza nyine. Ariko ikibazo si Imana, nitwe kudatekereza mu bihe byacu niki twakora kugira ngo tugaragare ko turi ibikoresho. Byose ni ibikoresho. Ngoja huduma vyote ni vyombo, lakini si vyote vinafanya kazi. Nehemia arangije service akora yindi amahirwe ya gatatu. Ni muhezi Imana ishobahiro gira nyavuge mukomere Imana amashimishe cyane. Ndio amahirwe ya gatatu ngo amenya ibyapfuye mu Yerusalemu, ngo barangije kubikora nk'abagabo, ngo yinjira muri system yo kubishigiraho Imana. Aravuga ngo Mana nibi nabyo Mana uzubinyibukiraho. Kitagaza kirabaye no kuri Imana. Ejo bundi data yarambajije arambase cyagiye twari mu bibogobogo utararangiza ishuri rya segondere, cyagiye watekereza gute niki gihe utekereza ute? Ndongera ndamubaza naje ndabaze muse ugize neza kumbaza, ariko reka naje mbaze uri data cyagihe wambwiraga kuko naje ubwo ntize ngo ndangize kurabona ko ndakigenda, ese cyagihe wowe wari kubibona gute? Reka mbabwire impamvu abantu bakwibazaho suko utariho n'ukuriho. Ikindi impamvu bakwibazaho bari bazi gukora ukagwa igikoresho kizana akamaro na sorti tayi. Katanga haleluya zibiri. Imana igusingiriza igikoresho cy'ijambo. Nimuzabura ibiganza. Haleluya! Haleluya! Ediana habye ibikoresho. Umwanzi wari imbere we yari mu Midiyani. Asenya umidiyani. Hari umudayimoni ugenda kubera igikoresho. Akavuga ngo iki gikoresho sinshobora guhura nacyo. Nta kindi kiza gitsinda umwanzi iyo dufite ijambo. Utaragera muri capacity yuzuye usa niyo capacity urimo. Kandi abantu niho bakurebera. Paulo yari Sauli, yari umugezi wa nabi. Muri uko rwego niho bamurebera. Ariko ijuru rimuhinduye. Nimukorera ibintu bitatu. Nimuheze Imana ishobora mvuge. Nimuvuge ngo haleluya. Cyambe ngo rimuheza abantu bagomba kumuvuganira. Ariko muri abamuvuganira bamwe niba bavuze kuko ngo ari umugizi wa nabi. Uwa mbere ni Hanani. Usome Bibiliya byakozwe n'intumwa.
abwira Imana ngo kuranduma kuri Hanani, ariko ndamuzuye Hanani ni umuntu ugira nabi nakarikira muzi kuko agira nabi. Reka ngubwire, Imana ni guhindura service, ukanahindura service ukanahagarara nk'umugabo w'igikoresho. Kubwiye ya makuru abantu ndi bazakumva vuba, ntiwite ku bantu, wowe wite ku gikoresho, ukora ibikorwa kugira ngo ijuru ryonyine nirimara kukuvuganira nta wundi muntu uza kuvuganira. Ngubwiye ya makuru, ijuru niri kuvuganira nta wundi muntu uza kuvuganira. Tanga niri tangazo uyu mugoroba none, Imana ibavuganira. Imana igirita, Imana ibavuganira. Imana ibwira Hanani, iramubwira ngo huyu ngo ni chombo changu kiteule, ni igikoresho canje cyasheshwe, chombo cha Hanani again mpaka ni Imana iramubwira ati ceceka, uyu ni igikoresho canje. Amazi abaye protocole mwese ubu yahishuriwe. Imana ikuzamu no mukomishoneri, abantu bafite amazu yo kugurisha, murebe Napoleon.